mu masaha ya mbere ya saa sita nibwo minisitiri w'intebe dr Edouard ngirente ari kumwe na ministiri w'ubutegetsi bw'igihugu w'ubuhinzi n'ubworozi w'ubucuruzi n'inganda ndetse n'abandi bayobozi bageraga mu gishanga cy'umuvumba giherereye mu karere ka nyagatare iki gishanga gihinzwemo ibigori kingana nahegitare zirenga magana atanu anasura izindi magana ane nazo zirimo ibigori bya koperative kaboko ihuriwemo n'abanyamuryango barenga igihumbi minisitiri w'intebe yagiranye ikiganiro n'abanyamuryango bi koperative abasaba kurushaho kubyaza umusaruro bakura mu bufatanye ndetse n'ibikorwa bitandukanye leta ibateramo inkunga birimo nk'imashini zifashishwa mu kuhira ibi bihingwa kitugenza twese uko mwatubonye hano kwa ukugira ngo turebe tubasure turebe uko byanye aho bigeze turebe icyo dushobora gufatanya uko mu mu kuri gihugu cyacu atwigisha ubufatanye ubufatanye ni ngombwa icyo ngiye kurangiza ho murugo wafatanya ni ikihe ni uko namwe muntu ufatanye hagati muri koperative abaturage bagaragaje ibyishimo byo gusurwa n'abayobozi mu nzego nkuru z'igihugu bavuga ko bibatera imbaraga ndetse bikaba n'umwanya mwiza wo kugaragaza ibibazo bafite byadushimishije impamvu byadushimishije urabona twahoze tubeshya natuvanga koperative iri abandi bavuga ngo ntihari kubera intege nke zacu rero minisitiri w'intu wavuye ahangaha amenye ikibazo dufite cyane cyane ko uriya musaruro wacu upfa ubusa ntabwo bari bakizi ariko ubu nyungu tugeze nuko akimenye ashobora kuzagikemura biratunejeje cyane ku buryo ndashobora ku birarenze kuko se ndareba haje ba minisitiri benshi cyane kuko hari ibibazo byinshi tuba dufite none akaba yabyumvise bikaba bigiye gukemurwa minisitiri w'intebe yavuye matimba yerekeza mu murenge wa tabagwe ahari umugezi w'umuvumba ahafatirwa amazi yifashishwa mu kuhira umuceri uyu hafi y'aho uyu mugezi uherereye abahuriye muri koperative ihinga umuceri muri iki gishanga minisitiri w'intebe yabasabye guharanira ko ubuzima bwabo buhinduka bukaba bwiza kurushaho nta muntu waba ukora amafaranga nk'ayo mukorera ngo atagira isuku mu rugo hakaba isuku ku mibiri yacu iyo ndabona ko mwe muyifite ariko iki gatatu isuku ku bana bacu abana banyu muhira mu izere ko mubakarabya bakagenda bakeya bakajya ku ishuri bakeya si ibyo icya kane ni n'isuku ku mashuri y'abana bacu aho biga cyane cyane muri za pirimeri mukajya muceho mukanyuraho abana banyu biga mu niba abayobora amashuri hano yanyu y'abana banyu bayakubura icyo mukakimenya si ibyo icya gatanu ni ikintu bita ubwiherero kuri buri rugo buri munyamuryango wa koperative afite ubwiherero busakaye kandi bukinze ntabwo tubeshya n'uwaba atabufite koperative yo kugenda mwigishanya igishanga gihingwamo ibigori kingana na hegitari magana cyenda abagihinzemo bavuga ko bamaze gushora miliyoni zirenga ijana na mirongo itanu bakaba bateganya kuzakuramo amafaranga y'u rwanda arenga miliyoni magana atanu ni mu gihe gihingwamo umuceri kingana na hegitari magana arindwi na mirongo itanu abagikoramo bavuga ko nibura buri hegitari imwe basarura toni zirenga eshanu nyuma y'uruzinduko rwa minisitiri w'intebe abaturage bo muri iyi ntara y'iburasirazuba barizera ko ibibazo bamugaragarije bamugejejeho bigiye gukemurwa mu minsi ya vuba akaba yanabasabye kurushaho gushyira imbaraga mu kwiteza imbere no kwigira badateze amaboko cyane cyane kuri leta gusa Paul rutikanga televiziyo rwanda i Nyagatare